buriya igihe iyo kigeze ibintu bitangira kujya byikora ntago nababeshya mwabana The people that don't even believe in you abo bantu batakwizereramo habe namba will tell everyone how they met you. Bizatangira bagiye bavuga batuza ukuntu nahuye n'uriya muntu, bazatangira kubwira abantu ukuntu mwahuye kubera ko wabaye motivation kuri bo Build in silence. buriya wubatse ibintu byawe ucecetse mu ibanga. People don't know what to attack. Birangira abantu batamenye ngo ni iki bagiye gusenya cyangwa ni iki bagiye kwataka kuko uri kubyubaka mu ibanga nibazi ibyo urimo. Loneliness is the price you pay. Kuburi wenyine nicyo giciro gihambaye uzishyura. When you start to improve yourself. Ugiye cyose uzumva ushaka gutangira kwiteza imbere cyangwa kwiyubaka bizagusaba kuburi wenyine. If someone is trying to bring you down. Nimba ari umuntu kandi uri kugerageza kugushyira hasi. They are already below you. Bivuze ngo nubundi akuri hasi kuko ntiwakurura ikintu utakiri inyuma. Failure is a bruise. Buriya gutsindwa twabibara nk'igikomere. Not a tattoo. Ntago ari tattoo wishyiraho bishaka, ni igikomere cyiza kigutunguye ntawe ukomereka bishaka. The truth is, ukuri guhari ni everyone is going to hurt you. Nta muntu n'umwe utazakubabaza kuri isa, abe mukuru wawe, abe murumuna wawe, abe papa, abe mama wawe, ntawe utakubabaza. You just gotta find the ones worth suffering. Ahubwo icyo ugomba gukora, ugomba gushaka umuntu uvuga uti uyambabaje ntari bibikomere bye nakwemera nkamubabarira, nkatunekwa kubwe, nkamutonera babyita gutona. Turn your wounds into wisdom. Hanyuma ufate bya bikomere ubihindure mu bwenge cyangwa ubuhanga. If you look at the people in your circle, kandi nimba ureba ukabona mu ruziga rukuzengurutse, and you don't get inspired, ukabona nta muntu n'umwe ufite ikintu na kimwe wakwigiraho, you don't have a circle. ujye umenya ko nta nshuti ufite, nta ruziga rukuzengurutse, nta nshuti, nta mapampe, wapi. You have a cage. Ahubwo umeze nk'umuntu ufungiye ahantu umeze nk'uri muri cage. A good life has some bad days too. Buriya ubuzima bwiza nabwo buba bugomba kugira iminsi mibi. Don't cry because it's over. Ntukarire ngo urizwe nuko ibintu byarangiye. Smile because it happened. Ahubwo ujye wishima useke uvuga uti nta kibazo ariko byanabaye. When writing the story of your life, kandi nujya ujya kwandika inkuru y'ubuzima bwawe, don't let anyone else mugiriye inama ya nyayo ntuzatume hari undi muntu n'umwe hold the pen. ugufasha ikaramu yo kwandika inkuru y'ubuzima bwawe, kuko ntawe uzi ubuzima bwawe, ntawe uzi ibyo wanyuzemo. Ujye ubyiyandikira uvuga uti ni ibyanjye nyine, ibintu byawe byose ubyimenyere. Smiling doesn't necessarily mean you're happy. Ikindi kintu ugomba kumenya, buriya guhora useka ntibivuze kuba wishimye. Oya, guseka si ukwishima. Sometimes it just means you're strong. Ahubwo rimwe na rimwe guseka bisobanuye ko ukomeye mu mutima, ushinyiriza. One day the